Nawe umugabo w'umuhanga cyane wa wegereye yago ndetse avuga yaba mu kuganira nawe yabanje garuka kuri histoire bafitanye yamubereye umuyobozi muri Radio 10 ndetse babagiranye ibiganiro byinshi bye bitandukanye yashimwe uburyo ari umuntu yagore mu gusurugira creativity ndetse agira innovation mu bikorwa bye ashimwe byo uko bakoranye hanyuma nawe tamwinjiza mu mujyo kumwereka ibikorwa yakoze bitari byiza bityo nawe akwiye kuba yabireka akabihindura mubaza ati kumperuka uri umuntu umeze gutya na gutya ati byaje kugenda gute gute byageze aho ngaho yagara mubwira ati byageze aho ngaho natabaje mbura unyumva kasara mubwira ati turahari ubu ngubu twakumva turahari humana na kukumva ni kigano bagiranye cyari kirekire cyane ariko amwereka uburyo nyina mubereye yamubereye umuyobozi mwiza ndetse n'ubu ngubu bakeneye ko yajya mugira inama bakaganira nsabugira ko abana be bamukunda n'iki icyo cyuzamukine waza bari kumwe ndetse amusaba ko yasaba imbabazi abana barakomerekeje ndetse akagendera kure ibyo nyine no guterana amagambo n'abantu kuvuga nk'abanyambaga agashyira imbere muziki we nk'uko gukora n'ibindi bikorwa bitandukanye byo kuri YouTube nk'uko kuri ibiganiro bitandukanye ariko ngiye nabo nemeranya n'abana abantu bose bari kugira inama yago kubera ko bari mugira inama yo kuvuga ngo nareke guterana abana amagambo ku mbuga nkoranyambaga mu gihe ribu yivuga akakurikiranwe y'ibyaha biremereye aho kumugira inama ahubwo yo kureka amagambo yivangura n'amacakubiri ibyo byose amagambo yavuye aho ngaho kuguterana amagambo niho byose byavuye banamugiriye inama yo kugaruka mu Rwanda agasaba imbabazi abanyarwanda n'u Rwanda ndetse akanasubira mu butabera bakamukurikirana iyi ni intangiriro byamuhama bikagenda byamurekura bikamurekura fata nago wajya gufata umuntu muri ngoyo fata n'ugushaka fata reka nkwereke biro ku cyipa tamugira inama impamvu biza gutyo batamuganije mbere ya nago
de kandi bya nakuritse ndakumva ko wowe cece kunyumva ni kibazo ni wowe ariko tatun cece cece uri kuvuga iyo nkuru nawe cece kunyumva ibi biganiro byose narabikurikiye kuki batamwegera imbere abantu bantu bose bari kumugira inama nta kintu bari kumumarira kubera ko bari kujya mu mujumwe wo kuvuga ngo rekana guterana amagambo nabo muhuje akazi kora akazi kawe nkuko nabo bari gukora kabo se tu aroke ribivuga ngo uyu muntu yahunze akurikiranwe ibyaha biremereye na muntu ari Jado Castard aruri ya mwene wabo Safar na muntu numwe nigeze numva yitsa kubirebana na moko na macakubiri yago akurikiranwe yago kano kanya abantu bamukunda koko niba bashaka kumugira inama bamugira inama yo kwirecording ikiganiro gisaba imbabazi abanyarwanda ahamya katazongera n'umunsi warimwe gusunutsa bura bugambo burebana n'ibintu birebana n'amacakubiri kuko ibya show busy byo umva nabyijandike muko shaka ariko mu gihe ndi kubona izi nshuti ze aba bantu biyitanga inshuti ze ngo yakuze bamubona ngunga abana banjye baragukunda abo bana bamukunda se bari gukunda umuntu ufite amacakubiri bari gukunda umuntu wijanditse mu bintu by'amoko ikibazo gihari kuri yago gikomeye ni amacakubiri n'amoko nare mpamvu ribi kubwira ngo akurikiranweho ibyaha bikoze gute bavuga ko bikomeye biremere none ibyo bintu byo gutukana kuri social media gutukana ku mavuta biri mu bya biremere ibintu byose byazanwe n'iki yagiye gukora ibyo bintu bivuga ko ari amacakubiri n'ivangura byazanwe n'iki byazanwe n'iki ntabwo ndaba byavuye byazanwe n'iki byazanwe no kugutera abagambo nuko gutera abagambo ni bamwibutse nuko gushaka kwihorera no byavuye byose bamuganije ibyo byose nuko gushaka kwihorera nta wari muri ibyo biganiro nta hantu bamubona n'ivangura ntabwo bizamubwira biremereye cyane mu gihugu kandi ibyo biremereye ni byo umuntu nk'uyu nguyu ugiye kumuhana ntaguhera hejuru ntaguhera hejuru mani ntaguhera hejuru uhera ku bintu bitoya umuntu nk'uyu nguyu iyo ugiye kumuhana iyo ugiye guhana umuntu nk'uyu nguyu ntaguhera ku kintu gikomeye uhera ku kantu gatoya karya gake gake ukemeye guca agatuce bugufi nasaba imbabazi ba Sabe asaba imbabazi babare ngo nyine bari abantu bose yatutse n'abantu bose yakomerekeje ntabwo yakomerekeje abantu gusa yakomerekeje igihugu nyine si igihugu cy'abantu ingingo ya jenoside ntabwo ari umuntu umwe ubuze igihugu n'abantu nyine n'abantu Castard ngewe ni umuntu mukuru nka Castard ufite experience y'itangazamakuru nk'iyo afite kandi ukunzwe cyane ukunzwe mu gihugu ufite amadiplome n'ubudiplome mu bumenyi butandukanye kuba yarakoranye ikiganiro na yago niyitse ku macakubiri n'amoko ibyaha biremereye yago yakoreye hano mu Rwanda agahitamo kwitsa ku bintu bya show busy izo nama yamugiriye ntazo mbona cyangwa ntiyakurikiye uko byagenze cyangwa cyereka ni arwo bavuga ko bakurikiye byose ara none se ikiganiro ni wagipanze bari baganira bari guhamagara umuntu rwose ko twibagize ibyaha bagira nk'abavandimwe ariko kanya bari ko twibagize bari ko twibagize abantu sibyo umujyo bira bintu mbibona mu sibyo umujyo bira bintu ibiganiro mbibonamo umujyo birimo ni ukubanza kumwiyegereza bakabanza akaza hafi yabo sibyo icyo ni icyambere ibindi byo kumubwira ati ahangaha wakoze iki cyaha kandi gihanwa muri ubu buryo habanza kubanza kumuntu ukamuzana hafi yabo none Castard wigeze wumva cyangwa uri Safari wigeze wumva bose bitsa ku kirebana no guhunga ubuhunzi nyine cyo kuvuga ngo ndi babanje cyoroshye nabanje cyo bugufi nabanje cyo bugufi azaba bindi biganiro nabyo byaza none zabanze guca ku bugufi kwemeye guca bugufi n'ibindi yabikora sibyo nyine nusobye atangiye se ubundi kuri show bize reka nta kibazo cyane ujye ikibazo kirahari ibyo bari kumugiramo inama ikibazo kirahari simbigarukaho na nubwo icyo kibazo kirahari nibyo byateje ibyo byose kuri kesi zo muri ribo kuri kesi zo muri ribo bizajya nagute veke ndetse muri show bize cyangwa kuzimya amashusho niba bo koko bashaka kugira inama yago ya Kigabo niba mubwira ibi byaha yakoze mu mazina yabyo azabisabira imbabazi mu mazina yabyo buretse kuyagara oya abanza kubanza kumuzana ukamuzana hafi yawe twaguteza amatwi y'iminota irenze itanu icyo bivuze kuvuga ngo usome inkuru urayisobanura si ngombwa ngo ubyemere nta muntu hano dushaka kwemera ibyo turi kuvuga wowe turakubwira ushishungure ushyire mu nshungura yawe ibizimu bigumane ibindi wumva ko utabikeneye nabyo birekure niba ribu y'ubwayo yarafashe umwanya igakora statement ikavuga ngo uriya muntu akurikiranyweho ibyaha biremereye yego
none ukaba uri inshuti ye wiyita inshuti ye ukaba uri kumugira inama ariko ibyo byabiremere yakurikiranyweho byose ukabigendera kuri uri kumutaba nta kintu uri kumufasha nago uzambwira ngo ngiyewe fite ikibazo kiremereye ngariko ngo uri inshuti nziza ngo uraza kumfasha muri ka kantu gatoya none kuri koroshye bya bintu biremereye ubyirengagize nk'uburi ntabwo ruzingiye ahantu ruzingiye ni hano hamwe abantu bose babinshuti ya Yago cyangwa se Yago nawe niba koko yarashyize ubwenge ku gihe niyitse ku macakubiri yimye mu banyarwanda akihandaga vainqueur ku myaka wowe ufite ndahamya ko ari ubwa mbere mu gihugu cy'u Rwanda ubonye umuntu uvugira kuri social media amagambo y'amacakubiri nkariye ku myaka kuva wavuka kuri social media ari imbere mu gihugu Gironde n'umubiziho uwo mwitangaza mu kurya show. None uwo umunyamakuru uwo public figure. Birabikorwa ubundi n'abantu. Nubwa mbere bro. Batara muri show. Nubwa mbere ku myaka ufite ubibonye. Niba atari ubwa mbere nyomoza. Abantu bose bari hasi y'imyaka 30. Nubwa mbere babonye umuntu mu gihugu nyuma y'ibyatubayeho byose yihandagaza akongera akabivuga akabishyira ku rurimi rimwe kabiri gatatu kane ikirenze gikomeye akabikora none hari umu public figure akurikirwa n'abantu benshi ari nayo mpamvu RIB yikije kuri abo bantu bamukurikira Yago yita abafana ariko RIB yikavuga ko abo bantu nabo bazakurikiranwa ese ibyo bintu urumva byoroshye bo babisa gatsiko urumva ibyo bintu byoroshye murangira bitsiere urumva ibyo bintu byoroshye nako byoroshye ibyo bintu rero ibyo bitoroshye kubera iteka byari gusabira imbabazi niho ruzingiye venke nyine mwebwe turi muturi kumva nago bari guhita bavuga ati wowe ibingibi ahangaho wakoze icyaha kikimeze gutya na gutya habanza kuza guhera byatangiriye hehe nimwereke ko ibyo bintu byanze bwa mbere wacyo byumva none se ubwo ashobora kuvuga ati baba nawe uri showbiz natukaga bisanzwe birangira haje ibindi bintu bibidabide bitavugwa sibyo ibyo byo byatangira ari ibintu kitako byoroshye sibyo aho no have iso video sibyo aho no have iso video oye bari kugikora mana bari kugikora bari kugikora yavuze ko nta muntu umwe agomba kubanza gaca bugufi cy'ibanze yavuze ko yatatse aburi umwumva abo bantu ntabwo bari bahari yego iyo statement yayikoze yabwiye kastari yabwiye naratatse mbura n'umunyuma kastari yabwiye turakumva aka kanya ni gwa ugiye kumwumva none si siko bya dogere mbere ntabwo bari bahari siko bya dogere yose mbere babonaga ari showbiz mu guko muri kubivuga sibyo babonaga ari showbiz ugafata video kayishiranze muri showbiz gute ubanza guhera hasi uhana na guhera hejuru